Rero nakoze mu makampani menshi, nakora Abashinwa, Abayapani, Abirabura, no muri Aziya n'abandi. Binongeyeho My lord. Na zo twarakoranye. Ubwo bishatse kuvuga ko mwaniganye? Cyane rwose, nta kintu wibeshyemo. Ayaya, mbega ukuntu urase! Agute ubwo? Sha, wihangane, ariko kampani yacu ntabwo igikoresha abasaza. Ibaze ko ugeze muri ya myaka ya pansiyo. Ahubwo niyo mahirwe mbonye yo kuba nariganye na so. Erega n'ubu ntabwo njyewe nshaje, ahubwo njyewe ndi inararibonye. Ako muze, uretse guhanduranya, uri kubona washobora akahe kazi ko? Utaragira ikintu uvuga, ndakanika, ndogosha, na moto iyo nyibonye ndaroba, ndetse nigisha ubundi akigisha, kandi urabizi sinigeze ngeranya. Hanyuma ibyo ninde ubikubajije? Erega niba ugize CV y'akazi kanjye. Ngaho taha. Ndabyanze, ndataha utampaye akazi, kandi aricyo cyanzanye. Ase ubundi nziza iki? Uzize umunwa wawe wakunaniye, va mu maso. Kankubulokinge ne nyoko. Wa mbere nazi. Ese mama, reka nkubaze, kiriya cyana nicyo kigiye kudukoresha interview y'akazi? Usibye n'uriya mwana, uzi yuko na se twiganye. Papa, uriya mwana mwariganye? Vuga uteriye amafaranga. Burya icyo ndi kwibaza, papa, uriya mwana mwariganye? Twariganye. Ukaba utarabyara? Ase mama, reka nkubaze, bazagushyingura n'ikara cyangwa bazagushyingura na gaze? Muri ibyo byombi, ubu ikigezweho ni gaze. Reka na za bayi masitazi zaraye. Don't worry. Imwe muri ibyo nzajyana nawe muri security, ariko abana bari hanze bose mwarabaye, n'uriya ni uwanjye. Cyane cyane kijya kudusuzugura, kidukoresha ngo interview y'akazi. Ceceka shami, amafaranga. Ubuse banza. Bite sha? Ni byiza. Mbona bitari guhura n'ibyiza nshaka se. Ibyo byiza byose ushaka ko njye mbifite. Ntabwo ufite sha. Umuntu w'umugabo aza gusaba akazi afite ibisatsi bikaraze nk'ibi? None se petit, nako boss, umusatsi niwo ukora akazi? Ndetse n'ishati ya sitagira ibipensi yataye muri bibi. Umusatsi ugaragaza uko uri, muri make discipline ufite. None se niki kikubwira ko nta discipline mfite? Njye ndi kuburana nawe, nawe njya ampereza akazi ngegera va mu nzira undajyeho. Ariko boss, nyamara. Nyamara ikizamini wagitsinda, jya kwiyogoshesha sha. Ariko boss, ushatse washyiramo imiyaga. Shava mu nzira, nimba boss avuze ngo watsinze, watsinze. Wowe ufite akaruru, wowe werekane CV yawe. Inde? Njyewe? Oya, njyewe cyangwa wariyasi so yavuze ko nta mwanya ufite wo kugumya gutano ngasi. Reka nanjye nta mwanya mfite wo kugumya nkureba. Ne nyoko. Boss, utaragira ikintu uvuga, Aragukubita ugashyuha. njyewe CV yanjye yari amezi. Nagute ubwo? Iyo tuza kuri CV yanjye birangora cyane, bizamo n'ibintu byo kurya. Aha turashize noneho, irinda n'indakiye. Rero tutari twajya muri menshi, rero nakoze mu makampani menshi, nakora Abashinwa, Abayapani, Abirabura, no muri Aziya n'abandi. Binongeyeho My lord. na zo twarakoranye. Ubwo bishatse kuvuga ko mwaniganye? Cyane rwose, nta kintu wibeshyemo. Ayaya, mbega ukuntu urase! Agute ubwo? Sha, wihangane, ariko kampani yacu ntabwo igikoresha abasaza. Ibaze ko ugeze muri ya myaka ya pansiyo. Ahubwo niyo mahirwe mbonye yo kuba nariganye na so. Erega n'ubu ntabwo njyewe nshaje, ahubwo njyewe ndi inararibonye. Ako muze, uretse guhanduranya, uri kubona washobora akahe kazi ko? Ariko umwana we, erega ngana na so, njye akazi kose nagakora, yaba gukukira inka, yaba kuragira, yaba kwahira ibyatsi, erega n'akazi k'ubuzamu nagakora. Ka kabazo k'umusaza karacyakugaruka. Ibaze ko ubu ukiri muri analogue, twe twageze muri digital, turashaka abana bakora ku mashini. Ya, nibyo rwose. Nimba ari mashini, twebwe twayitaga icyarahani. Imashini yo ndayizi kuyikoresha pe, si ukudoda na section nize n'ubudozi. Sha muze, wajya ureka gusaza wanduranya. Ibyo bintu uri kuvuga dusigaye tubishyira mu mashini bikikora. Tahera utegereze igihe cy'urupfu. Se wa mwana we, ubu koko ntiwabona akazi ko kumesa? Reka, dusigaye twarazanye n'imashini zimesa. Tahera, ntabwo gishoboye. Yawe mwana we, aravuze ngo ahubwo se wo kujya agasanga. Ntegereje andi mahirwe ese kwishashi ko tukiri abana. Kanagira ubwiza amahirwe. Wowe, ingofero n'amarinete, indimu, niko ufite ubumuga bwo kutumva? Oya boss, nta kibazo cyo kutumva mfite, amatwi yanjye arakora rwose. None se sha, ibyo ndi kukubwira ntabwo uri kubyumva? Byari imbere se, gira vuba. Bite byawe? Ni indwara yo mu matwi. Ariko sha, ikibazo cyo kutumva ndabona kitakoroheye. Rwose nka gute ubwo? Nka gutya. Ariko sha, iyo musuhuje ntusubize, uba wumva udafite ikibazo cyo mu matwi. Umwanya wa hagati aho uje gusaba akazi hano ngaho, uri kuba wawuta ujya ku bitaro kwivuza ayo matwi. Rega boss, nubwo ndwaye ugutwi kumwe, kandi nabwo si ikibazo. Ikibazo nagize ni impanuka nagize, akisita nkubita ugutwi hasi bita kwangirika. Ariko sha, abandi baragwa bakagwisha umunwa, wowe waragwigwisha ugutwi. Ubwo ni iyihe mpanuka? Boss, nta yindi mpanuka, nari ndi guhanura avoka mu giti, manukana na avoka, nkubita ugutwi hasi. Cyangwa avoka yakugoye mu gutwi? Sha, nawe urarase. Yawe, ese ubwo nzize iki? Uzize uko utavutse. Ariko sha, nk'ubu ngubu nkwaye akazi ko kuneka ibyihebe, wajya ubinekesha amaso cyangwa wajya uwunanywa? Untwarira umwanya sha. Jya kwivuza ayo matwi. Basi ningaruka uzakamba. Mbega iki gicucu! Genda, agasigaye nyoka azakagura undi vuba vuba. He needs some milk. Bite sha? Byiza. Hanyuma mu buzima busanzwe ukora iki? Ni umusekirite. None uje gusaba akazi k'iki? Ko mu biro. Warize se? Wapi. None ukaba ugihagaze aho ngaho uri gukora iki? Ntashawe inyangiriza umwanya. Ariko bose, kazi ko mu biro wavugaga ni ako kujya nkoramo amasuku. Ufitemo imashini zikoramo amasuku, tasha. None se bose, mufite n'izihanagura ibirahure se? Oya, dufite izihanagura abantu. Tasegera vuba vuba undi. Wese kuje guhagarara ahangaha? Nawe kugerageza andi mahirwe. Bose yavuze ngo taha, nitaha. Wese kutataye. Niko sha. Cyane ishati. Tuze ngo Undi najyemo. Utaragira ikintu uvuga, ndakanika, ndogosha, na moto iyo nyibonye ndaroga, ndetse n'igishinwa ndacyigisha, kandi urabizi sinigeze ngerayo. Hanyuma ibyo ninde ubikubajije? Erega nyine ugize seve y'akazi kanjye. Okay, ngaho taha. Ndabyanze, ndataha utamaye akazi, kandi aricyo cyansanye. Ase ubundi nziza iki? Uzize umunwa wawe wakunaniye, uva mu maso. Erega kuba umunwa warananiye ndabizi, ariko nshoboye n'akazi. Ubundi wa musore, tutabeshya, ubu ushoboye akahe kazi? Dukwiyeho amagambo: ndaroba, ndakanika, ndogosha, nkora manicure na pedicure. Ese ubundi basha uretse kubeshya, muzi akazi mwaje gusaba? Nyine katubwira tukamenya. Reka, hano akazi turi gutanga, turi gutanga akazi k'ubupfubuzi. Reka sha, njya nakiyoboza ibyo bicece ngo njye gukorera amafaranga, nzarya urwana dutoya. Kubera turagakora, ugishaka gushidikanyaho, moteri yanjye iba yazamutse. Inarira. Umusaza ni umujene. Abagore barihanga, uru rwose warushyira mu muntu uva wa musaza we, niba bataragufungira igitsina sha, uzarama mbega urutsina. Erega Aha. n'abagabo ndabakunda, kandi nawe nagukunze. Tugatsindwa n'Uwiteka, jya wunze warutinganye, ntabwo uzabona isake icumita indi sake. Erega reka tubiganire.